Turi kuri mwarimu wa Rubeli TV official muri aka kanya tugiye kuganira n'umwarimu w'inararibonye rwose ku bijyanye no kwigisha moto atubwire rwose ibanga riba kwibizamini bya moto ndetse agire n'inama ha abanyeshuri bakurikira mwarimu wa Rubeli kuri mwarimu wa Rubeli TV official. Kazungu amakuru yawe makuru ni meza subone mu bisanzwe uretse Kazungu izina irizina bakwise n'iri ni iri Rwanda Ferdinand. Ferdinand se mu bisanzwe ukora ku kiye kibuga marira ku kibuga cy'Inyamirambo kuri tapi rouge ariko bakaba barahatwimuye ubu turi ku kindi kibuga gishyashya cyitwa Mera Neza ubu niho dusigaye twigishiriza. Harya wowe wigisha gutwara moto ese kuri moto abanyeshuri baratsinda? Bana baratsinda kabisa ariko mu gutsinda biterwa n'ukuntu wize. Iyo ugannye mwarimu uraza akakwigisha kaguha amasomo meza warangiza ugakora ugatsinda. None se ubundi mu bisanzwe umunyeshuri wa moto yishyura amafaranga angahe ku kwezi? Kwezi yishyura ibihumbi ijana. Ibihumbi ijana akajya yiga iminota 20. Hanyuma se umunyeshuri wishyura ibihumbi ijana ukwezi kurangira ariko urwego rwo kuba yajya mu kizamini cyane rwose aba yizi neza nta kibazo rwose abifitemo experience. Ko tubona yuko se moto ishobora kuba yabigoye iyo unagereranyije n'imodoka mu by'ukuri banga ukoresha nibi kugira ngo umunyeshuri yishyure ukwezi ahere kuri zero yige abibashe kuba yakora ikizamini mu kwezi kumwe. Ibanga nkoresha ni ukwita ku munyeshuri yarangiza nkamwitaho narangiza aba namwigisha bya bindi bijyanye mbanza kumwigisha mbese byibura teori noneho pratike kazanye noneho yarangiza nkamwigisha ibijyanye na egizami nkamwigisha uburyo baca mu makona na sirikirasiyo na demarage ibyo byose ukwezi kujya gushira iminsi 25 bamubwira nti ikizamini ubu noneho ndagitegura neza ku buryo ugomba kujyamo umeze neza. Yesu ubu hari ibyo wabasha kutwerekaho gatoya uko ikizamini wenda ibyo mwigisha hano mu kibuga ukuntu mubyigisha bimeze bi cyane rwose nabibereka ngaho rero twereke hano utubwiye ko ugiye kutwereka uburyo sirikirasiyo ya moto ikorwa harya ubundi mu bisanzwe bigenda gute turimo turabona yuko muzenguruka aka kantu ubundi bikorwa gute mu by'ukuri? Sirikirasiyo rero ukuntu itangira niyibanza agakurikiraho amakona demaraje za nyuma. Sirikirasiyo umunyeshuri araza agafata kasike agafata kasike yego kambara yamara kwambara ageza akicara kuri moto yarangiza agatera umugeri hanyuma fande yarangiza akamubwira ati tangira ikizamini. Ikizamini rero uko gitangirwa muri sirikirasiyo ni iki ngiki ugiye gutangira ikizamini utaragenda kondisiyo zirimo njya mbona ngo ibinyoteri ngo akaguru ngo yaregetse ngo ibintu nk'ibyo ngibyo ngo yatambitse amaguru ibintu nk'ibyo wagupangura amavitensi zo kondisiyo nizo nyene yuko ubanza ukambwira ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo ahantu bipfira muri byose yangaje avitensi eshanu mu kugenda yarangiza agakuramo ebyiri arangiza agatera ikinyoteri arangiza agakata na gatatu agera ku rindi kona agatera ikinyoteri yamara kugitera akagikuramo arangiza akongeramo za vitense ebyiri zikaba eshanu agahita ayakuramo vitense eshatu yarangiza agakata na kabiri amuhagarika agakuraho imwe agahagara ni ukuvuga ngo hano mutambika akora agasirikirasi iyo ageze hariya akatira agera afite vitensi zingahe? Eshanu agakuraho ebyiri yamara ubwo akata kariya akaguni kose agifite vitensi eshatu yafata aka karambiko kahangaha hepfo agashyiramo kane na gatanu zikaba eshanu yageraho na hano agakuramo eshatu akata na hano kabiri kuri aka ngaka n'ibyo twita akuramo eshatu vuba na vuba bakunze ba mwarimu wa Rubeli rero kuri mwarimu wa Rubeli TV official muri aka kanya reka Kazungu atwereke uburyo sirikirasiyo ikorwa ni ibintu by'incamake muri rusange muraza araza kuba aderesi ze kugira ngo muzamugane nyine abibigishe neza reka dukubitire agasirikirasiyo k'ikizamini turebe ngaho utangire ashyizemo vitensi
arahagurutse yitonze akizemo kabiri akizemo gatatu akizemo kane arongera apanguye akatana ya ikinyoteri no ku rundi ruhande agakatana ikinyoteri Kanze nanjye muhagarike hahandi ro batsindirwa bibeke vitesse ndamuhagaritse iyo ahagaze ubuharya ubuhagararanye vitesse ya mbere kandi hari abajya bibeke bagahagararana nk'ebyiri yakoraho vitesse yazamura amaboko agatsinda ngawe igira imbere agahagara neza atadidimanga ngawe ngira wigira imbere bakamuhagarika bati ngaho Reka twereke bya bindi rero ok imodoka ikaka harya ubu wahita hakurikiraho iki hakurikiraho amakona ubu ugiye kuyikubita mu ikona rwose ucemo cyangwa wabigongo uri mwarimu oya ntabwo nakora iryo reka rero reka isi kubone rero ngaho reka rero tuyikubite ku ikona Kazungu arimo aratwereka uburyo baca mu ikona bitonze buri arabibigisha neza kandi koko turabizi ko atsindisha Simba nakizemo nakubwarimo. Subu nabanyeshuri bawe babasha kugandisha gutya. Ah, uzaduha umwe ariko wabonye permis wigisha bitubwiye. Ubu harya bakurikiye wiki? Basigaye demarage. Demarage na rayo itwereka se. Ora subscribe kuri mwarimu Albert TV official rero. Dukomeze turebe ubumenyi kazungu acanga tugende kuri demarage. Yes, twagiye nta kibazo. Kazungu kuri demarage ro koko motiragoye nyamara njya mbona bamwe badandabira nare bakagwa mu byukuri ngaho tubwira ibanga rya demarage mu kwegera moto warangiza ugafata kuyegera gute hari ukuntu njya mbona mwakize w'amavi mukayigira neza kuko nabonye wa urayegera ukabumba amatako wamara kubumba amatako warangiza ugafata feri yawe ukayiheza ukumva yuko ufite equilibre warangiza ukamanika amaboko Ora kuyamanika uramanuka ukitonda kabisa ufata ambriage neza witonze n'akaruka hano gato yirebe ibihangaha rero usanga kuri demarage usanga abantu byabananiriye ariko njyewe mba narabiguteretsemo wongere ubu rero ugiye kubitwereka ni ukuvuga ngo manika amaboko narangiza nkitonda gutya afata akariro ehe bakaguhamagara ehe sawa none se kazu ibanga ririmo mu by'ukuri umuntu ugukurikira ushobora kumubwira mu by'ukuri twahuranyije agomba kwitaho buri gihe kugira ngo adatsindwe iki kizamini n'ubuntu ibanga kino inama namugira nuko yagana mwarimo narangiza nkamuha ubumenyi nk'ubwo mfite narangiza tukabikurikirana nanjye ibi ngibi mbifitemo experience mbimazemo igihe kinini cyane mu kwigisha yangarnye mu cyambere nuko uzukagana mwarimo nanga n'ibi ngibi byose nzabimugezaho rwose aba yabona iyo gategura nta kibazo hanyuma se mu by'ukuri abanyarwanda badukurikira kuri mwarimu Albert TV official uyu muco abaturage
bamaze wamaze kubinjiramo bamwe na bamwe yuko nta ubona urushya rwo gutwara ibinyabiziga nta kintu adagize ikintu atanga we bimeze gute uraha inama bagukurikira kuri mwarimu Albert TV official inama nabagira nuko bangana narangiza nkabigisha nkabaha ubumenyi namara kuba birinda abantu babashuka ngo babahe amafaranga hanza oya nta amafaranga bisaba amafaranga arampa amafaranga mwigishe nimara kumwigisha mubwire nti ngojya mu kizamini ubumenyi ujyanyemo nibwo ugomba gukoresha n'abapolisi rwose nicyo kintu bakoresha ntabyo kuvuga ngo ruswa nta ruswa dushaka ruswa turashaka kuyica ntabwo dushaka kwirirwa umuntu aza kubwira ngo wese ngo wavugana n'uriya oya ntabwo ibyo ngibyo turashaka ko bicika nangane muhe ubumenyi yes ibindi arebe ko byose atabigeraho uba bagukurikira umuntu uzakubona akavuga ati ndifuza yuko kazungu azanyigisha moto bakubona ku zihe adresse telefone zawe ni izihe adresse yanjye ni 82 kane gatandatu oya wivuze nabi 0 7 8 8 nanone 4 6 9 3 5 7 iyo niyo nomero yanjye bambonaho rwose isaha ku isaha ibiriho nta kibazo ongera yisubiremo 0 7 8 8 nanone 4 6 9 3 5 7 reka tugushimire rero asigaye ukomeze kugira ibihe byiza sa merci murakoze nawe gendera bakunze wa mwarimu Albert kuri mwarimu Albert TV official twabasezanyije ko tuzajya tubazanira abarimu batandukanye bigisha n'ibindi binyabiziga mukagira icyo mumasha gusobanukirwa niyo mpamvu agakanya tuvuganye na kazungu wigisha moto ibisobanuro byose mukeneye ngira ngo murabyumvise yaberetse agasirikirasiyo abereka guca mu ikona abereka demarage abaha kandi n'inama z'uko mwakwigaho kugira ngo mutekereze yuko uzaza gukora perimiyare icyo ushoye ngira ngo nibyo rero ubwo ngubwo uzamukenera azamusanga i Nyamirambo mera neza icyo mbibutsa gusa ni ugukomeza gukora subscribe kuri mwarimu Albert TV official ku batarayikora abayikoze nyine muzajya mukomeza kubona ubumenyi tugenda tubasangiza asigaye mukomeza kugira ibihe byiza.